kiriya gihangano ntago nagikunze ndacyemera neza ni munyereka amafoto ye yasokanye nande na June nayo wabonye Fred Dawson amaze kuvuga ati nge ndiko akundana nande na June baranavugana umunsi ku munsi ntabyo debeye ariko kandi bicucu ngo birankorera pumura kari ndagira joye ngwino hano tuguhereze mikoro yose ko aririmbye imbogo so kuvika none se dore imbogo ko ari ibihangano by'udushya ko ari inyamaswa zinjiza dovize mu Rwanda kandi bazajya bafungira gusebya abantu nabo oya ni Ama terezi akamwambika impeta ngiye maratina nzasaba imbarazi nkatirwa n'igihano cy'amezi atatu muri gereza ese ya yamaye umwanya atankunda muzajya mu murenge ryari Mbaye kaze bakunzi ba Big Town TV ndetse na Fridaus Official rekana njye mbasuza mifuriza gukomeza kugubwa neza aho muri mwese uyu munsi wabita Fridaus yatuzaniye mukobwa w'icyuki kabisa mabwiye ko ya marushanwa ya Miss Rwanda tugiye kwitabira umenye ko hagiye gushya uko byagenda kose vava umeze ute meze neza ndashima imana urashima imana amakuru y'iminsi se ni meza siko nange n'ugambere nkubonye mise mbono uri mwiza ndakuri n'ubwambere umbonye no kuri YouTube ni wambona najyaga ngira ngo najyaga nkubona kuri YouTube urumva ako nako nanze kuri na mwiza mu buryo bugaragara no kuri hehe ndaho nyine ntacyo nishye uraho gute kandi bigaragara nge najyaga ngira ngo ni bya bintu ndaho nacyo ntwaye ndanyirwa nuko ndi abafana banje ndabasuje cyane muri rusange ndabije dore imbogo dore imvubu ntago banyurwa ariko reka mbabwire ngo bakore subscribe kuri channel bita Icyizere TV Rwanda abantu bose bari inyamirambo uzakenera kubona vava uzakenera kwa muri imbira dore imbogo azasange mu Icyizere bar Icyizere bar kwa mutwe kumuhanda ujya mu cyaha dore imbogo dore imvubu dore impara dore imbogo dore imvubu dore impara ndazurebe urwanda rw'abanyarwanda Ubonye niwe muhanzi wundi twari dukeneye mu Rwanda Frida wamwumvisha umuhanzi tufite ahita yibranding nuko bimeze nyine nicyo baba bazi ubundi niwe kankubwire abahanzi b'ikigi ari kudutuburira bari kudutuburira ubundi niwe muhanzi dufite ushobora kuririmba indirimbo atari muri studio waba uri no hanze ya studio ukayiririmba neza kandi tukayumva tukayikunda sibyo nyine abatumburira nabonye abantu bakoze afishi bashyiraho yago bashyiraho ngo nande nande abarimba bajwigira n'ukuri burya ikintu wagikoze kikagira icyo kikugezaho sibyo kikagiraho kigukura naho kikugeza wa muntu uhanze agipinga ati kwa kiba kibutunze wa uzi inyungu yacyo agipinga gute nge rero nago njya ninjira mu buzima bw'abantu umuntu icyo yakoze ntago ukwiye kugipinga ko ntubuzi n'impamvu yagikoze ejo ikiganiro wakoze kuri Regis Live ko pinze Joyeuse naramupinze naramupinze kubera yuko Joyeuse araza akamamaza umuntu ngo aramukunda yakirasa kuririmba kuvuga gupinga cyangwa ngo mvuge ko atazi gukina filime nibyo byo gupinga ahubwo ndavuga cya gihangana kora ko nta muco n'ikinyabupfura birimo nese nta hantu ahurira muri ya musore urumva ntabwo agomba kugaragaza ko yamusariye ariko mukoko ntabwo udusarira tujya tuza kuri YouTube tukirirwa tubaririmba ugomba kumenya iki ubwenge njyana reka nkubwire ikintu nanga ego n'ugusarira umuhungu akamenya ko agusariye yarangiza kwa kundi yagufataga nk'ubumuntu agasigara avuga dore cya kintu kiriya kintu abantu bagipostinga ari bande kiriya kintu ngiye nzakiyama uri kumva umusore yigeze kumpamagara ambwira ngo ari kumva kuko ndamwakoze ibiganiro ngo mwumvugaho n'abamama babiri ntari kwa musore hari izina ryawe twavuze none namuhamagara juno namuhamagara rero sasa akavuga ati kubera iki bagiye gukora ibihangano byo kumvugaho ngo warasaze uzaniyahura ngo uzagira uzirasa ati rero urekera aho nguha iki gasopa azababara agira umugisha abe ari inshuti ye ama terezi akamwambika impeta ngiye maratina nzasaba imbarazi nkatirwa n'igihano cy'amezi atatu muri gereza
Yawa ni bihano ndabyemera mwarubyiruko mwe byambisabira imbabazi. Ni kenshi cyane dufana indirimbo za Bruce Melody bakatukoresha ibigano bateze uramufana wewe uranamukunda bimeze bite. Igihe uranumugabo ufite umugore n'abana nta bintu byo kumwita sheri kuko n'umufana wundi ntawe yivuze ko arahandi hano bagize gute bahuriye. Ndashwa yeze nawe yasaga kuvuga ati n'umufana wanje shimira ibikorwa ko afana ngo ngiye ngo nziyahura kubwe. Wowe nka buriya Bruce Melody aza akavuga ati wanyangirije indirimbo kujya gufata indirimbo yanjye ukavuga oya ntabwo nayangije nimba niba mvuze ngo hari abafana b'abana bahari barahari koko yiturimbe ubundi indirimbo tonze ko ubwira n'ukuntu watinyutse Bruce Melody Bruce Melody afite abafana b'abana bo mu cyaro bakunda indirimbo ya bita ahe ndakwanga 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 nushake na winyange ahehechu asa avuga ati witwa Emmy ashaka kuntinyuka koko bimwe baba yavuze hari abafana bo mu cyaro b'abana agezeyo koko barahari ariko bya bindi bitandukanye no kuza ngo uvuge ngo ni sheri wanjye ngo ndamukunda ngo numva nakwirasa hoya nge byose mbishyigiki ariko kandi kantu wibagiwe vava Juno we amubakiye ngo aka mu kiraro cyakaguru ndakubwire Joyeuse yagaragaje ko akunda Juno Juno arabyakira baranasohoka namugurira ikanza mu impano ibyo ntabyo babonye narazumvise ubu nanjye nzajyaho mvuge ngo Bruce Melody yaraje ngo ampa amafaranga ngo agira gute umva njye reka mbabwire biriya bintu dusimbutse tukanabifata nk'ubucucu ni ibintu biraho by'ubugwa ry'inyine byuzuye mu bumara bakagaragaza ko bameranye neza ntacyo none se nimba barasohokanye bakagaragaza ko ameze neza yanateye ivi akatwereka ko ari umukunzi we undi mwana ye kujya aririmba ahogora kuri YouTube batari kumwe ndetse bakakora n'indirimbo bakayikorana bakatwereka ko ari abakunzi yavuze ko iriya ndirimbo ari gift yahaye Juno umva njyewe ndacyahorwa si ngoga kwifata abakubaha tugira gute tuwubahe mbese buri wese yimenye narengwe rero ndaravuze waravuze ngo mujye mumenya umwanya mubarizwa njyewe rero ndi umuntu ubakuri rwa rugero ngenzi urumva njyewe si ibyo no kuvuga ngo ndajyaho ngo ndirimbe ngo umuntu no kuvuga ngo ndifashe ngo ngiye kumusura nzi ko ari hejuru y'ubuzima bwanjye ntabwo najyayo rero muvandi ibigaragara byo abanyarwanda bajya bavuga ngo amaboko atareshya ntagira gute aramukanye ubwo rero baba hari ahandi bahurira babe babiziranyweho ariko niba ari bwa bucucu bwo guhimba inkuru z'ubumara n'ubugoyi nanjye nibyo mba mvuga nonese ubundi reka nkubwire turiya mukobwa wumvishe ubundi urya aririmba wumvishe biriya bintu bijyanye ubundi ujya kuririmba ntabwo bituretse ushobora kuba naririmba nabi ibyo uririmba ibyo ari byo se abantu barankunda se abantu barabigaya ese abafana banjye baravuga ko nireshyeshanyije na runaka ese baravuga yuko nazanye ubucucu ese niba afite sheri we ku ruhande azande bavuge ko ntari igihone azande bavuge ko ntuzuye mu mutwe ugomba rata gukora ikintu kiri mu gusigira ishema n'iki n'agaciro ahubwo Joyeuse wamugira inama kuko umaze kubona ibintu byinshi nama namugire imihanda nshuti yanjye uzamenya isi nigukomera amashyi uzibuka ko nyuma hari induru bashobora kureba kiriya gihangano bakagikunda nyuma muri komenti ariko uriya mukobwa ubundi ko ameze gutya ntabwo akwiranye na Juno afite ibizuru ntabwo sibyo abafana babivuga rero ugomba kugira ngo ujye kumva ikintu ntazasubiramo ku maguru abiri ngo nyeha aza wenda nka buri wenda Joyeuse wamubwira iki koko buriya mva ni ukuri njye reka nkubwire usibye no guhura nawe n'ikiganiro cyose azumva burya hari abasore badakunda kubashyira mu majwi ma YouTube buranya musore we yamaze kubona ko ari agatwiko bibereye hano kwa mushinzi ngo ufite ubwoba ko Joyeuse agiye kukuryana ahita akakuzi umva sha nta bwoba mfite nahamagawe n'umugabo witwa Yesu wenyine abari wumvana mu ntara ngeze i Kigali njyewe n'ubu ngubu hari igihe dukorana n'abana abana bataha bakagenda bakajya aboga mu pisine bishyura amafaranga bagura inzoga bagira gute ariko njyewe nkumva ko umutima wanjye uvuga ngo igurira ihene igurira inka ese aka kanya ukoreye ibihumbi icumi n'urugero ejo ukoreye ibindi icumi ejo ukoreye ibindi icumi ikibazo wajyana muri studio akajya kuririmbira Juno kuko cya gihe iyo wazimye
nje bya bihe byawe wariye hiti utiririye nabi ubona icyo ugira gutewe ubona icyo ukora yego hagora navuga ngo umuntu ngwanjanye ngo hiti ngo umuntu aramamaye wese ko wamamaye kuki undi watakwa mamara wese ko ahuye na runaka kuki ndu watahura nawe ahubwo urarebe ukavuga ngo iki kintu nico nkiri kuvuga abafana banje baravuga ko ntashyanutse baravuga ko ntubahutse baravuga ko ntibwanuye ko ariyo mvuga uri hano hanze ukareba nyine cyakintu niba kiza gukundisha abafana cyangwa niba zakugane bazakwita iki igihore naho hitiho umuhanzi arapfa akavuka undi umuhanzi arazima hakakundi none se baba nyuma yuko wumvishe we iri andirimbo uburyo yaririmbye ko undi waraturirimbira gato nimbara bashe kuyumva uburyo ariyo numvishe nta niyo nafashe ariko warayipinze kandi utayumvishe narayipinze kubera amagambo arimo reka nkubwire nta n'uwamuha imbunda ngo yirasumva yego rero iyo mitoma y'ubupfapfa n'ubupfayo ngo baratina ntayo ngiyo mitoma ntabwo nyinsi iyo mitoma niyo kukubeshya urumva wese ashyira nta mitoma ujya umutera ngiki ubwo nta n'umwanya nabona nuko wese kuki utajya ntanongira nawe ugira nawe ngira najya kubwira ngo nzirasa kubwe hari umusore ndamuguhaye ngo uyu musore wamwemera umva sha nta bihe ndimwe byo gukunda ndi kwimihanda nishakira imibereho nipagasiriza none ubwo ngubwo ntabwo uzabyara so nta gikweto kizabura iki cyacu papa hari abantu bumvise ino jambo katata ko vava shaka ko haragumiye cyangwa yatangiye kwiheba ngo vava se ngo uri kwivugisha ngo igikweto ngo nta gikweto kizabura icyacyo ubona ashaka kuzakubituwe mu gatebo bagera ku murenge bati ivangamutungo babona ko ubwira ukuri ivangamutungo tuzajya turikura ivangamutungo basore babuze abakobwa niho barifite njyewe wama n'amahirwe agura n'abayobozi njye nabibabwira ibintu bazanye by'ivangamutungo buriya ntabwo bakoze ku bana b'abanyarwanda wibaza ukuntu waba uri umukobwa ukabona amafaranga bikakuyobera maze wacu nyamashekeho ibintu bimeze nabi umurenge wa Karambi abakobwa barahinga ibyayi urumva umukobwa agasarura miliyoni ebyiri none se nyine wa musore we urifata ukavuga ati njyewe umukobwa atampaye amafaranga sinamujyana kandi rero kandi ukajya gushaka njyewe rero ntabwo nashaka umuntu nakunda ngo nukubera amafaranga sibyo amafaranga ni ikintu ubona agashira amafaranga ni ikintu ushobora kidashobora kuguhesha ubuzima ntabwo ufite rero ntabwo wagishyira mu mwanya w'urukundo pe kandi na wa mukobwa nawe akayaguha kubera ko utamukunda ukajya kuyasangira na twa tundi wabonaga hiki ubwiza kuko abataranazi atazi nuko avuna ese wowe kuki uvuga ngo umuhungu ubushaka ngo umuhungu ufite inzu urumva nawe utabushaka ibintu birenze ataba ari imitungo ukurikiye umuhungu afite inzu kuvuga ngo umuhungu afite inzu suvuze ngo afite tashi ntuvuze ngo afite kadasteri iyo uvuze inzu ni hahandi ho gucira ishuro y'urubyaro rwe ni gute umukobwa mwiza nkawe wundi abana n'umuhungu udafite amafaranga ngiye wareka nkubwire ntayo mfite ariko nana yafite ntayo namuha ariko nuna rwabana n'umuhungu udafite amafaranga ntayo namuha ahubwo mwabasore abayobozi bababeshe ngo mujye mwaka ivanga mutungo barabayobeshe urumva kuko nta mukobwa uzabona ufite miliyoni eshanu nta n'uwo uzabona ufite miliyoni icumi na wa wundi uzabona uzajya ubinganzwa muhore ku ngumi n'imigeri usanga urugo rwanyu ruri mwamakimbirane ngenda bazi iwacu nyamasheke ahera ku wa mbere akubitwa akageza ku wundi wa mbere urumva yamuhaye amafaranga kubera ko atazi kuyacunga neza ahera ku wa mbere anywa primus akageza ku wa gatanu umugore mwiza akajyana nawe urumva akaga k'urwo rugo ubwo rangiye kuza ubwira ngo reka nkujyane ngo urashaje ngo simbirebaho ngo ufite amafaranga nuko ungeze iwawe ukikoza ibyo ushaka mujye mubanza mushishoze urumva ubuvuga turi umukobwa afite uwuhe mwuga reka murambagize apana kumubwira ngo reka tujye mu murenge ngo ari kurama amafaranga ubu yabaye yuko niba ari mashina ntayifite uyabo ko niba ari ikimasa gifite ntazakizana se kuki ushyiraho noneho ngo reka tujye mu murenge ari ukumpaye ivanga muto vava reka twigaruke none kuri cya kibazo cyacu n'ubundi tugaruke kuba bita Joyeuse rwose ni umuntu watuzengereje ari kuri iyi ndirimbo yabasengereje ko ari muri mukunda ari gutanga keya se yaba aya iriya ndirimbo twese ntabwo twayikunze urumva ariko yanjye na vava ntabwo twayikunze sibyo njye na mushyigikiye njye na vava ushyigikiye Joyeuse yuko agomba kugaragaza amarangamutima ye mu buryo bwe ashaka ntabwo umuriro mwamubwira ngo ntagaragaze amarangamutima ye ariko nyuma yaho ntihadakurikiraho ko ari ubumara n'ubugoryi n'uwerewere mugani wa kanyombya ngiye mu nga vava reka nkubwire nk'ubu ngubu Joyeuse we urumva ko yagerageje kugaragaza ibyiyumviro byiwe sibyo ariko ni ko utarahimba indirimbo y'urukundo
hakuhimbye indirimbo y'urukundo rero nigeze nange gushaka guhimba indirimbo nyihimbiye umusore wacu urukundo ndavuga ariko indirimbo basaza banje nibayumva baranyita ikigoryi iyi indirimbo mama nayumva kuko nge naranamubonaga nkarwara nkajya mu bitaro nkaremba mama aramwati wagihonewe nuba nanje kukurwaza hejuru y'ibishyimbo byanje byarandutse ngo arwari umuhungu urahura nibibazo indirimbo nayitekereza aho ndayikora kasi indirimbo nyitangaze reka nyihorere kuko ntagukunda nk'imvura igwa mu ishyamba none mwari waririmye mukunzi ayitwa nk'ikize kandi ndikukubwira ko ntakunze kuyitangaza nahise nyisiba no mu ntekerezo zanjye kuko ni umwana w'umukobwa ukaba uri umwana w'umugore njye urubyiruko rumbarera ube hafi runyumve ukaba uri umwana w'umugore ukaba utarize iwanyu akaba atari heza nyoko akaba ari indushyi nawe ubwawe ntiwize ngo urangize uhera he ukunda umusore ufite imodoka uhera he ukunda umusore ufite etaje kuko afite bya bindi niko ashaka n'ababifite niko ashaka abagenzi be bari mu rwego rwe none rero wowe ukiri mu mandazi ngo y'urukundo rw'uyu munsi uratakaye aho ngaho nawe uratubeye n'ukuri nimumbesha nta rukundo rukibaho ushatse kuvuga nta rukibaho kubera iki se umukene umukire agashaka umukire nta rukundo rukibaho nyine nsubiza ko kandi nimpanguhe nimpanguhe urahura n'umusore akwaza nimero ubundi ukore iki nashatse kuba ko nono Joyeuse adakunda Juno aba ari kumubeshya nyine Joyeuse we ari ikimara kirawo ngaho nge ura kiriya gihangano ntago nagikunze ndacyemera neza nimunyereka amafoto ye yasohokanye nande na Juno Fredaus amaze kuvuga ati nge ko akundana nande na Juno baranavugana umunsi ku munsi ntabyo demeye niba mwitana abashyirira abashushuri ntabwo tubizi ariko nge kiriya gihangano nagipinze ariko byanjye bicucu ngo birankorera pumura karindagira Joye ngwino hano tuguhereze mikoro Fredaus atubwire ibintu ari kuvuga sha murabona ukuntu umugore Nikwasi hatse muhano nkikanga nyine bari baguhisha. Bari baguhisha cyangwa uje nona? Yarimo yakumva ibintu uri kunu. Cyangwa ba mu gipangu kiri harahirye. Tubwira yo kuntu wihebera umuhungu ukamuririmba ijana ku ijana kuriya ugakora inkuru. Kandi nabwo niba uri umufana we ubitubwire. Kuko hano kuri imihanda abantu bose basaze bari basaje Joyeuse awihana jiro kizigenza haraho abuze ngo akuba cyaka ngo ikiraro cy'akagurube mbibwiye abantu bangira umusazi tugiye kubaza Joyeuse ukuri agendeye ku bya Fredaus ntagendeye ku byande nande ubwiza ukuri ahantu urira na Juno ese icyo kiraro cy'akagurube mwacyubatse he ni wanyu muntara ni ikigati ibyo ni byo bibazo biri kuri imihanda abantu bayobewe genda mwakiriye mw'abanyarwanda mufite ibitekerezo nk'ibyava aba ni mube tayari na viyuzi turazishaka na kwa na shia ni iki ni iki Ntagwarukumufana. None uri kumukineye. Ubwo baba wumva umukunda ku ruhe rwego rero. Hari ukuntu ukunda umuntu bitewe n'uko hari ikintu yaguhaye, sibyo? Hari n'ukuntu umukunda ushaka kuba umugore we mukabyarana abana. Kobwa na hungu. Byose ndabishaka. Ushaka ko muzabyarana abana? None se Joyeuse tuhari utubwize ukuri. Ntuzane inkuru z'agatwikwa utubwize ukuri. Tubwire. Wandikirana nawe muracata muravugana murasoka. Narakugurira aragutembereza bimeze bite? Makuru yose turayafite umva mube hafi njyewe reka nkubwire njyewe navuze yuko umunsi nzaba na Joyeuse na Juno basohotse yarateye ivi nzasaba imbabazi n'amezi atatu y'iki gihano Joyeuse tubwize ukuri mu nkuru z'ukuri imihanda n'ukuri mu nkuru zo gutanga ese Joyeuse ko yagize ubwoba ugiye kugihamagara Juno rero urumva umuntu uhamagara sheriwe uri kumva ureba nyine imitoma urongera kumutera kuri fone twese turi kumva tubivane mu rujijo aramuduhamagarira pe kuri fone nk'umuntu uhamagara sheri we nk'umuntu uhamagara umukunzi we yamusaba mata yamusaba iki nk'umuntu uhamagara iki umukunzi we ngira abanyarwanda benshi bya chance kandi mu bantu bya chance na favarimu niyo mpamvu wanabivuzeho umva nkubwire rero guhamagara Juno aya masaha ntabwo byashoboka kuko ari mu kazi umuhamagara ryari rero amagara ni mugoro ico chanich amagara igihe cyo kumamara eh nakubwire nabivuga amagara rya amagara sangare je gitondo z'umugoroba za mu gitondo ni za ni mugoroba muri mu rukundo za ndayo none se waya kubwira ko gukunda
Ibyo ntabwo bibareba. Bitatureba ko byaducanze kuri imihanda. Ntabwo mushaka gutangaza iby'urukundo rwayo. Ubiririmba mu ndirimbo. Narabwiye ngo ndamukunda kandi kindi nge ubiririmba gusa. We ntabwo abiririmba. Mwabwumva biririmba. Shwaye tobari tubwiza kuri pe. Abana hakwi imihanda bavuza ati Joyeuse yakoze indirimbo z'ubusazi z'ubumara na vavarimo. Urumva twese byaducanze twavuza tese bura wakira sakoko kubera yuko umuntu umukunda ese bura zirandirimbo n'izubugoye none se ubungiye navuga ngo umusore ngo nge namwirasira ngewe nirasa kubera umuntu aya mubwira amabwira twomba n'asaririmba cyakunda wese ko aririmba imbogo suko zikunda none se dori imbogo ko ari bihangano by'udushya ko ari inyamaswa zinjisa dovise mu Rwanda urabona twabigereranya na kuriya gukora igihangano cyo guhangara umuntu kuriya mvuge ko navuga rero iyo umuntu ari madame wawe cyangwa ari sheri wawe sibyo uramuhamagara isa yose mukavugana niyo yaba ari mu kazi wiza kudukubitira mu gafuka ngo uyu muhamagara muhamagare urumva natwe muvugane twumva twumva ukuntu mwitana utwo tuzina twasherishushushe none akantu none ugafata gutyo none kugira ngo nawe tumwumve neza sibyo chatubwire pe akangubwire nuko nabise je waye bundi warize oya tubwire kuko turakubaza neso warize neso baba warize ubundi si wanyu ni hehe mu Rwanda Kuki bushye hafi wacu nkoraturiye mwahuriye mwahuriye mubi hari inkuru zivuga ngo yaragusohoka yavuguye ikanzu bakubwira n'iki n'iki ubundi se mwahujwe n'iki twahujwe nuko ngukunda nuko uri sheri we urumufana mukunda icya mbere nakubwiye ngo ndamukunda icya kabiri nkamufana rero mwabanyarwanda mwengira umutwe mutonka muri ubu mama icyo mama yanyigishije nukubaha bato n'abakuru kandi nkamenya uwo kubaha nkamwubaha igendere rero ku kiganiro cy'urubyiruko rwa none izo nkuru ntago zindeba igikuru nuko bigaragara nk'ubuma uratinya kuki urubyiruko mwe rero reka mbabwire ngo mukura amaboko mu mufuka mukore kasi ni kasi abadafite ivanga mutungo nkavava Sabe kurishaka. Wese baba. Kukiri gushaka gose yakubonye nare kagira ibyo kubaza. Ntacanse ntakindi nazongeraho nazifashe nk'inkuru ziraho z'igihugu. Reka nagira icyo kubaza rero. Reka nagira icyo kubaza baba. Nako joye. Eh mubwiza. Ibibazo byo kukubaza. Baza. So rero nabonye ibintu wakoze. N'ibintu wavuze. Muri make uri umukobwa mfana mu Rwanda kandi nemera uri mu bambere nemera. Ese yindebye ubona koko ndi ikigoryo nk'uko wabivuze. Oya joye reka nkubwishe. Nanakubwiza ukuri. Eh? Ushinda nagutera ivi akakwambika impeta mbisubiyemo n'imbere y'abanyarwanda ngiye varatimpa bazankatira igihano cy'uko navuze ibitari byo kuri we urumva uko njyewe ntafata umuntu runaka ngo njye kumuseje wa yereka nkwibariza ikibazo wenda yaranagutumye ngo mukore iyo ndirimbo ntabwo duhari ariko uko wakunda umusore niko wajya hariya Ubuzira sakobwe ubuze kwa kabasore gukunda reka ngo subize ngiyewe buri kimwe cyose nkunda nyikorera ibigikwiye so nkuko wabibonye ko yansokanye yaransokanye iriya n'indirimbo ariya namaranga mutima yanjye naririmbye ninde uzagutiza kandi kiriya ni surprise na muhaye Hey. None hebyiza biri imbere dutegereze. Wowe tegereze ibindi biri imbere. Ya nini ndiri? Kandi wereka nkubwire papa wakagombye no gusaba wakagombye gusaba ikiraka cyo kuzari. Ndasugu kabya. Mungunzo di gitangaza. Papa je wareka. Papa reka nkubwire wakagombye gusaba ikiraka. Naho ibintu byanyu icyo nzi cyo ndahamanya n'abantu benshi muri comment. Urumva? Twebwe abanyarwanda ibitajyanye tugira gute. Turabifu. Ego. Ntabwo nzafata ihene ngo nyite inka ari Yesu ari baba. Nzafata intama ngo nyite intama ari ingurube. Ikintu cyose kitajyanye urakivuga pe. Baba ibyo uri kuvuga nanjye ndagushyigikira cyangwa wakagombye. Hari abantu bari buze kwandika muri comment bavuga ariko ubundi uri umukobwa niba akunda uri umuhungu koko ugombwa ngo amuririmbe. Ese uri umuhungu we niwe wamutumye kumuririmba. Urumva ibyo bibazo bitahari. Nawe ubwawe indirimbo waririmbye abantu babifashe nk'ubugoryo. Uri ni comedy kandi benshi. Aba bana ntabwo yageze arimba indirimbo z'ubugoryo mubeshyera. Uri kuzakomedi kuko nabaravuze ngo n'abantu muri comedy barabivuga. Bava baramubeshye ntabwo arimbye ubugoryo.
kubera nyine bakwereka ko ari ibugo byingo turi mbogo ngubwo se ngo uyu ariko ibyo bicucu ibyo bikora ikindi ibyo bikora ibyo nyine murumva nari gucibye intege turi mbogo amafaranga ya mbere na mbere nakireho ni miliyoni n'igice urumva irandirimba umunsi yanje kagama iposting umunsi nakora ibihumbi mirongo cyenda mwana w'umuko niba uhura na Juno akavuga ati wakoze indirimbo nziza icara haraba guhereza inkoko wataka guasheke ibihumbi 100 komeza uririmbe mwakoreka ariko nibuze ko ntabaririmbye bifata nk'agatwiko karaho akabifata nk'umugwa ry'inongera mbisubiramo bwo kwimihanda bw'agatwiko rekera aho ngabo bavareka kugire reka kugire reka kugire hakintu mfite kukubwira rero ntago nzi impamvu indirimbo yangi gutera ikibazo kandi nuwo nayiririmba itaramuteye ikibazo ngenda ni cyo gutamuteye ikibazo iyo imuteye ikibazo ntago yaje ngo avuge ngo merci nandwo yaje avuge ngo ibinago tubikunze tubwiwe n'iki gutamuteye ikibazo nyine dutegereje icyo azavuga reka twemere ko nta kibazo yamuteye ariko reka nkubwire ngo kira gihangano wakoze nimba hari sheke wakibonyeho kandi no wakirimbiye akaba yagikunze arakigutumye komeza ako vavareka nkubwire sibyo urabona wowe mu minsi yashize twakonye ko watanye no kuzagira iyi minimo zisohora abageni uyu ngo ni umuntu ukunana na Juno sibyo akagombye kumwakikira ko kazarema mu kwebwa none kwicira so ntabwo nzaririmbamo kubera iki se kare kare ka ntabwo ndirimbyemo mwabanyarwanda mwe ntabwo nemeje ako baba hari ikintu n'uko nubwo ari ishyari nta nubuzaba nta umuntu yagukunda nta kintu yitayeho kuri uwo muntu mugenzi we nturi inyamaswa so umuntu yagukunda rero tutegereze igiko Juno birashoboka genda ari Fred Dawes njabo namufata nka mukubita kuri kamera kubera inkuru za prank abari gukora oya nese vava ibyo ni ibintu byavugiye kuri iyi mihanda bose bazire ndabivuze ko ari inkuru ubaze ko neza neza gaheza bazi ikintu avuga ndari na trere nta kintu kimwe rugenderaho te gukunda ni ko bose barabakamagara bati valati ntaturutse mu cyara ngo fana ngo yavuze ngo ishere ahetse mana ya ako vava reka nkwereke ubundi reka nkwereke reka na Joyeza agira utubaza kwibariza ugira utubaza umwibariza Joye vava hari ikintu narinze nkuko suzi ubiko wakoze akazi ko mu rugo nanjye naragakoze nari nzi ko ndi umuntu uzazamuka ukamfana nkuko nanjye ngufana ariko nunguye no kumva uvuga ngo wayenda gufana ariko nani uyu munsi cyo ndi kuvuga nago muri gucyumva ntago najya kwitangaza amaguru ngo mvuge ngo nkunda ngo umuntu ngo nakira sakubwe iyo mitoma nagomeje mbabwira yuko njye ntayikunda nta nayikora ariko shuwaye uratubeshe ntabwo Juno mucata nta nubwo muvuga yewe neretswe yuko mutavugana keretswe niba mwukanyobeshe niko uvuze ko umufana ngatuge umufana iriki reka mbanze mubwire nimba tutavugana ibyo ni ibyawe njyewe yankunda atankunda nzakomeza mukunde mpaka mpfuye mpaka mpfuye cyane nyamara ari umwana mukobwa reka nkugire inama umva ujye umenya levo uriho umenye ikigero cyawe njyewe kuva kera mu bwana bwanjye inyamasheke nari umwana ufite imihigo myinshi noneho mba iwacu mfite imihigo myinshi umuhigo wa mbere wari uwo gushimira perezida kuko iwacu baravunuraga amayoga bakirirwa banywa amayoga bakavuga ngo perezida ngo ni umugabo muranzi ko nyakubahwa perezida wa repubulika ari iki ari umugabo kuko nabikuye mu babyeyi banjye yayoboye bazi neza yiwe ntabwo nari nzi ko nabona ahantu ushobora guhagarara nkamushimira akabona ko nagize gute namushimiye ibyo byose byagiye bigenda bigerwaho kuko zari iki zari inzozi zanjye oke wowe ubundi wigeze no kuvuga uratumva nkubwire rata wigeze kuvuga ngo uramufana sibyo ni ikihe kintu umufanira iki kwanza ni ikihe niyo mpamvu ituma umufana njyewe kuba yitinyuka akaba yajya kuri kamera ndabimufanira cyane ariko noneho akwiye kugira ibihangano cyangwa se mu biganiro byose akora kujonjora
Ese wumva ari wowe nabumva ari ndose kuri ari ndirimba neza. Kurwanje ruhande waravuze ati Juno turavuga nane inshuti yanjye cyane turanashaka. Kurwacu ruhande haba bafana bavaratena haba aba tera nkunga be baravuga bati buriya mukobwa Imana ishimwe abantu mu Faransa iki kiganiro bakirebe. Atura mukobwa buriya ntagwasebya Juno. Ati se bura kuko akundana na Juno atari kubundi abanyamakuru bafata bira biganiro bose abasaze. Icyo cyo nshaka kubwira iki abafana banje. Urumva? Twebwe tuba turi ku muhanda tukavuga ngo uriya muntu nibavuga ngo ni bugufi sinzaburana kuko ndi mugufi. Nibavuga ko ntize sinzababara kuko ntize. Bashobora kuvuga atura mukobwa yari umukozi wo mu rugo n'urugero. Ntagwakwiranye n'uriya muhungu. Si bibaho? Asunda agarukiye mu kanga yo. Ibyo byose abantu barabivuga. Wowe urazukabwira abanyarwanda ati rero gihe uyu muntu ndamufana ariko ndanamukunda ariko urugero rwanjye n'ubuzima ndiho ntago tugize gute ntawo duhuriye ugasobanurira abanyarwanda bakava mu ki mu majune ariko iyo babonuza ukora indirimbo abatera nkunga aba mama benshi bo muri ministeri njya mbura nabona abadepite bambwira kabisa bambwira uyu nguyu baramuzi bakubona kuri YouTube bazi yuko ari umuntu uraho ngaho ukora indirimbo z'ubuginga niko abantu bo baba bagize gute bazi kwa kakanya Juno yamusokanye ntawuzi kwa kakanya bakunda kuko nta mafoto yabo bagaragaje hanze basotse ngo tuyabone kandi tuyabona ngenda cisegura kuko kandi turi kumwe ntabwo nabibonye pe ubwo rero mwana w'umukobwa niba uri mu rukundo twebwe turaza guhinduka nk'abari akweretse ifoto ari kumwe abigenzuta akweretse ifoto ari kumwe na Juno abigenzuta honeste njyewe na Fredawusi ntabwo twakwifotoza ifoto tukayikwereka njyewe reka nongere ngusubiremo dusoze n'ikiganiro mwana w'umukore kankubwire njyewe inama naha Joyeuse ntatubeshye ngo Juno ni inshuti ye ku buryo yavamo sheri we ahubwo abakwiye kudusobanura ati ndi umufana wiwe kandi yaza kuzavamo sheri we nabwo ni iki ni byiza nta sheri tugize gute tumufuti ariko aka kanya ureba ibijyanye n'ibita n'ibitajyanye wowe ubona ujyanye nande inde ujyanye nande wiki wowe nta muhungu mujyanye umva ndangira ha amafaranga ari nkiza akavuye karagoye ngareka Joyeuse nako agira utubazo Joyeuse ubona inyuma yo kumva ibintu uyu mukobwa ari kukubwira sa agupfobereza ibikorwa byawe byose ubona ni nk'iri jambo wamubwira ngiye ikintu cya mbere nabwira Vava rero namubwira ati Vava nakubwira ati reka gupfobya ibikorwa by'abantu baba bakoze urukundo rwawe ntabwo ari ibikorwa biba byatuvunye kugira ngo irandirimbe isoko ibyaratuvunye urumva rero hari ibintu ukwiye kwikontorora kuko cyaje wayongera uyituririmbire watwumve ntabwo ari ngombwa kuyikuririmbira cyaje turirimbire pe urumva ntabwo ari ngombwa kuko ikintu cya mbere nagusaba nko kwazamutse mbona urumva ariko si wundi wo murusha kuririmba ubundi ukwiye kuzamura abagenzi bawe bakiri hasi ahubwo ukareka kubangiza kuko ari ya mpamvu reka nkubwire ejo wayereka nkubwije urabe hari aho uhurira na Juno ariko nongere gusubiramo nimba naho uhurira na Juno kizigenza ntabwo ari ngombwa ngo ufate umuntu umuririmbe ese Joye habaye hari sheri wa Juno usibye ko hano kuri imihanda badufata nk'abantu basetsa gusa inkuru zo ku mihanda ntibazi hagaciro habaye hari sheri we akaba yaza akagufata mu mashingo akavuga ngo uve hano wibagiwe izina rya Juno wabyitwara mu ako wabivuze wajya ngo nina dusobanurire abaye hari urumva akaza n'umujinya mwishi atari kubundi kirasi cyavava cyarimbye sheri wanjye ni cyiza hano kinyereke wabyitwara mu nese undi kurimba sheri wanjye bitwaye cyo ntabwo nabyibagirwa ntabwo nakwibagirwa izina ntabwo wabyibagirwa kubyara ati wibagirwa izina rya sheri wanjye wapi ntabwo nabyibagirwa Yesu mwana mwabanyarwanda mwe ngenda rushye ibintu nshaka kwereka Joyeuse na Juno bari ku meza amwe bahana cheers basangira bari kumwe kuyangwane ko banakunda nawe ugire ka kugira ngiye warara mwa banyamakuru mwe abe Fredawusi abe nuyu ngiye wa Juno Simus numvaga ko Juno ari wa muntu urambagiza ba Miss Rwanda numvaga ko ari wa muntu uri mu rwego rwo hejuru numvaga ko ari umuntu uri ku rwego rw'iki rw'ikirenga rw'abazungu bose ubwo rero twebwe ku ruhande rwacu turamutse tuvuze ko twamuhiye twamukunze twamupfiriye babifata nk'iki nk'imvugo nyandagazi none ubwo bari mu rukundo mutega amaso batera ivi tubibone Joyeuse urumva nyuma yo kuhura n'uyu mukobwa binakubwiye ndabona buze n'icyo uvuga cyinteke shamva reka ngo rwawe ari umuntu niki
ubu ngubu nacyo mfite cyo kuvuga ariko nibivuze ko nasubira inyuma kubera uyu nguru ntabwo nagusubiza inyuma yewe ndacyakomeye guhangara ku musore n'icyubahiro cye ahubwo se vava buretse tubanza twumve nuwe wumvise indirimbo ze indirimbo ze narazumvise kandi kindi nababwiye ko ndi umufana indirimbo ze arazumvise wumvise ibirimbo byo bundi ari ibicyumvise ari amukinga nawe ngubiririmbo kandi ndagira na mpamvu yo gusubiza ibintu inyuma kuko iki indirimbo murabizi ko kuzisohora bivuna so rero ko indirimbo yaba imeze kose ibigomba gusohoka kandi None se shuwaye nyuma ya zirandirimbo wakoze wenda zuri ya mugabo hari izindi ndirimbo ufuza gukora hari icyo utarabona buno juwaye ni umustari nyereka niko kwereka kirisizi noneho amubwira ati juwaye gye kuki utankunda shaba bamuvugira aho barabahungura abayobora reba hano kirisizi ubwo mu kigani ubusobanura juradushiki koko urabazi he urabazi uyu ni Krisizi ku giti cye ntago urubona ko ari kumwe reka ngatangire Krisizi aramuvugira uramuzi reba joye aya kurabe ibyo bindi bikuremo ibyo bindi bikuremo banyangiye ndo naga ringonga reba ubusobanura jura dushiki koko Areme, kuroyeme. Aya kuroyeme, ibyo birahagize. Kuri ko abanyarwanda abahagize. Baba bashaba bavugira ku. Aya nago bavugiraho gute. Ni imihanda ari kurayiza. Nama muvugiraho. Kuko Joyeze baramubajije niba akunda Krisizi. Avuga ati je munda juru. Ati se Krisizi amusanga mu kigana ati junyangira iki. Ubona juru ndushye. Cyano ibiganiro cyuti zacu. Barabahungura bazi mu biganiro by'amafuti bagira. Noneho barero Krisizi ni umuntu uzubwenge kandi uzi cyakora. So ntabwo ariko Freda kandi Freda uyi mihanda araguyiza. Kandi Freda subakubita. Asuni vava imihanda uvuga uri kuvuga imihanda imeze. Ntabwo ni ikiganiro. Njyewe rero Valentina hari ikiraka cy'amafaranga mujye mumbwira mu ndabure. Ibintu by'imitoma y'urukundo. Ntabyo mfite pe. Ariko mu bigaragaraho haba mu Faransa haba mu Rwanda nuko baziko iyi ndirimbo ya Joyeuse ari y'ubumaraneye oya baziko ari indirimbo nziza agenda nta wuzi neza ko hari urukundo ruhari none rero mumenye neza ko ruhari ubu ntashye nzi ko yari madamu Juno biraho biri gutegurwa ubwo ra namwe mufate ko ariko bi rero ka ngubwire vava ni wowe wa mbere kuri Yesuzi ko indirimbo yanjye ari y'ubumara oya ntagwa indirimbo ari y'ubumara ahubwo turavuga ngo uri umuntu yahangaye ese uri umuntu koko barakundana kuko nago tuzi ko mukundana nti murabigaragaza ni mu bigaragaza tuzabifata mukuri rero hari ikintu nshaka kukisabira vava cyafata kamaye kugira ikintu mwisabira namubwiza ukora ko namubwiza ukora ureba amaso kuyandi kabisa namubwiza ukatazana kumenyera ndirimo yego aratutazamenyera madamu kubikora bwo yarabikoze yaramenyeye rero hari ikintu nshaka kukwisabira vava wibuka aho wavuye muri make ndahibuka n'ubu nawe ze mbwira Yesu ni Yesu we nzakunamba Ariko mbere wavugaga witonze ko ukigira. Yone cyane muri miliyoni ndi kuyibara mfatiza umutuku kwazo n'izabibira kwazo nkamubwira nti warakoze. Uheruka gutunga miliyoni ryari rero. Ese ujya wibuka abagenzi bawe wasize mu kazi ko mu rugo? Ndabibuka. Ijana ku ijana kandi n'ubu ngubu nagakora. Gapfa kuba haraho kari bungeze. Bavuze ngo tata y'imetri ahagaze kuko ariyo nkuba mu cyashoro nagasubira. Ngaho gira uzamure rero muri bagenzi bawe wasize hasi ariko we kubasebya. Muri bagenzi banje ni ndufite impano igaragara ngo ureko nta muzamura. Nge mukorera ikiganiro cyo kuririmba Juno kizigenza tutaramenya ko ari umukunzi wawe. Reka tumenye ko ari umukunzi wawe nge vava ndayigukorera. Impano barazifite nuko barabuze aho bazigaragariza. None kandi barazigaragaje. Umva ndakubwiye ikintu ndi kugusaba. Iki oya ikintu ndi kugusaba. Nuko yazamura abagenzi be bangezeyo uriya nakazi ke uko navunitse nawe navunike. Ni ngombwa se nguzamura umuntu ku ngufu rero nanjye ndi kuvunika kwanjye mbabarira we kunyivangira mu byawe ntabwo twakwivangiye mu byawe ahubwo uko abantu bavuga ariko ubundi dore imbogo burani y'Imana ntabwo ari y'Imana bahamagaye iki uduhangano tw'uduye nawe tugomba kwibaza ariko ubundi buri Juno akundana n'uriya ntabwo twabyivanzemo noneho reka nkubwire umva nkubwire twaba dukundana twaba tudakundana njye ndamukunda kandi ntacyabihindura ariko se waragukunda mbabarira tubwirisha ukuri atarankunda ako kantu kabwira abanyarwanda
arankunda nyine nose yagiye kunsoka na convention center tankunda none rero muzajya murengera rya eh yamaye umwanya atankunda muzajya murengera rya ari urashaka ko muwaza arashaka kuwambarira muwambariza ariko nari mbaize nkuru zinda iseseme ni muzinkureho are dusoze ikiganiro murakoze munkurikirane kuri cyano bitikizere TV Rwanda bavai bava byamurambira ibi bintu Kwa njia, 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 kwa njia,